Uburyo bwiza bwo kwikorera ibiryo by'amatungo, inkoko, ingurube, inkwavu, igice cya kabiri. Ubwo twaherukanaga muri video yabanje, naberetse uko wakikorera ibiryo by'amatungo ukoresheje umuceri, ukawugabura umaze kumera. Ubwo twaherukanaga ibiryo twakoze twabigabuye bigeze muri kino kigero. Kuri uno munsi bagira ngo dukomereze ku kigero gikurikiyeho. Nanone mbere yuko dukomeza, wowe utarabashije kureba iyo video ni iyi ngiyi iri kuri no channel, nyarukirayo uyirebe. Nyuma yuko ibiryo byacu byari bimaze kuzana imizi, step ikurikiyeho urafata umuceri wawe umaze kumera, urawushyira ku mifuniko y'utudobo cyangwa se uyishyire mu biduki wakase ariko bifite umwanya ku buryo bitambutsa amazi. Uzawunyanyagizaho rero, numara kuwunyanyagizaho utangire ucuciraho amazi buri saha cyangwa se amasaha 2. Aho icyo uzirinda ko umuceri wawe uzumuka. Uzajya ucucira amazi kugira ngo uhore ufite ubuhehere muri wo ku buryo uzabasha kumera. Nkuko mubibona hano ni nyuma y'iminsi 2 umaze kuwishyira kuri wa mufuniko. Murimo kubona umuceri wacu utangiye kumera, utangiye kuzana amababi, urabibona nkuko bigaragara kuri no foto. Aha ni ku munsi wa 2 wa muceri wawe ukomeza kugenda uswaho amazi buri nyuma y'isaha, hagati y'isaha n'amasaha 2. Ku munsi wa 3 urabona umuceri wacu ukuntu uraba umaze kungana. Mwibutse ko turimo turakora ibiryo by'amatungo, inkwavu, ingurube, inkoko, ukabigabura bimaze kumera. Aha ni handi utegura ibiryo byari bifite ikiro kimwe, ariko nyuma ukajya kubigabura bimaze kuba inshuro 2 cyangwa 3. Aha ni ku munsi wa 5 bino biryo byacu tumaze kubishyira kuri no mufuniko, ariko buri nyuma y'isaha ugenda bacuciraho utuzi. Nongera ngwibutsa ukuntu utegura uno mufuniko. Ufata umufuniko utoboye ku buryo ano mazi uyashyiraho ndarekemo, ariko akajya avamo gake gake. Udakoresheje ino mufuniko wakoresha igisharagati ariko gitoboye. Aha nyuma y'iminsi 6 urabona umuceri wacu ukuntu umaze kungana. Icyo gihe cyo kuwugabura, nkuko urimo kubona inkoko zacu zitangiye kuwurya. Aha ni uburyo bwa mbere ushobora kuwugaburamo, wawugabura umeze uko nkuko. Icyo nagusaba ni ukomeza ukareba ino video ngakomeza kukwigisha, kuko ndaza kwereka ubundi buryo wawugabura atari muri buno buryo ukawugabura ubivanze n'ibindi biribwa. Ariko ahangaha ushobora kuba wawugabura wenyine. Hano ni nyuma y'iminsi 5 umuceri wacu urabona umaze kumera, ariko nyuma yo kumera tangiye kuwugaburira inkoko zacu. Bimwe mu byiza byo kugabura uno muceri umaze kumera ati ni ibihe. Iyo ugabuye umuceri watumbitse mu mazi ukawuronga, nuko iyo utumbitse muri amazi ugenda utakaza bimwe mu binyabutabire bishobora kubangamira ubuzima n'imikurire y'inkoko. Nkuko nabikubwiye, hari indi step wabikoresha kugira ngo uno muceri wawe ubashe kumera. Nanone uzafata umuceri nyuma y'iminsi 3 umaze kuzana imizi, nurangiza ufata amazi uyashyire mu ibase. Numara kuyashyira mu ibase, uzafata umuceri wawe uwushyire ku gakoko. Numara kuwushyiraho uwusanzagizeho ariko udacucitse cyane. Uzatereka aka gakoko hejuru y'ibase kugira ngo yabase igumye ihereze wa muceri uri ku gakoko ubuhehere. Nurangiza uzatwikizaho agakoma mbere yuko umaze kuwucuciraho amazi kuri wa muceri nanone hejuru. Aka gakoma kuzatwikiza kuri uno muceri nako kugira ngo uno muceri utaza guhita ufata ubushyuhe buvuye ku izuba, hajya hazamo ubushyuhe buke buke. Umuceri nyuma y'iminsi 5 nanone uzaba umaze kumera nk'uko uri kubibona ku mafoto. Numara kumera uzafata umuceri wawe rero uwukure kuri ka gakoko, uwukuraho neza kuko uzaba wamaze gushora imizi yaragiye yinjira muri ka gakoko, uyikuramo gake gake. Nurangiza kuwugira uzafata umuceri umaze kumera, kuko uzaba warafatanye cyane, ujye ushwanyaguza utandukanye. Nyuma yaho nibwo uzafata umuceri wawe ukawushyira mu mazi ukawoza mbere yuko uwugaburira amatungo, kuko muri cya gihe cyo kugira ngo umere imizi yayo na wa muceri nyirizina waratangiye ushaka kubura, ariko winjiramo udusimba. Iki gihe uzawoza kugira tuve murangiza uwumutse. Umaze kuwumutsa, hano niho ufata umuceri ukaba wawukatagura. Wamara kuwukatagura ukavangamo ibihingwa bitandukanye. Aha niho ushobora kuvangamo impungure, ukavangamo ibijumba, ukavangamo
n'ibindi na rovire ushatse gukora uruvangitirane rw'ibiryo bitandukanye. Nagusaba wowe wabashije kugera kuri ino channel bwa mbere kutavaho uko subscribe. Video yacu naho irangiriye. Kuri video y'ubutaha nzabereka akamaro ko korora inkoko za saso ugereranyije n'inkoko ziri lokale. Ntiwibagirwe rero gukora subscribe kugira ngo video itaha itazagucika, ariho tuzabasha kuba twareba ati nahe mahitamo wakora ugiye korora inkoko, harimo inkoko ziri gakondo cyangwa se inkoko ziri brooded arizo saso ndetse n'amadendo. Ntiwibagirwe subscribe, like, share na comment. Ciao ciao.